الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولمشايخه وللمسلمين أجمعين. Turashimira Allah subhanahu wa ta'ala umurezi w'ibibaho byose, imana isengwa mukuri itabangikanywa n'icyari cyo cyose. Duhamya yuko Allah subhanahu wa ta'ala ariyo mana y'ukuri. Tunamusaba ko yahundagaza amahoro n'imigisha ye ku ntumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, we n'abiwe n'abasahaba be n'abazakomeza gutera ikirenge mu cy'intumwa y'imana n'abasahaba be kuzageza ku munsi wa nyuma. Dusaba Allah ko yatwishyira muri abo bazaharanira ibyiza kugeza bavuye ku isi. Ukora amagambo y'ukuri akaba ari nayo magambo meza kuruta ayandi, ni amagambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. N'ubuzima bwiza kuruta ubundi, n'ubuzima twazaniwe, n'ubuzima bwiza kuruta ubundi ni ukugendera mu muyoboro w'amahame y'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatuzaniye. Ndetse kandi ubuzima bubi ni uguhimba no kwadura mu idini, kubera ko ibihimbano n'ibyaduka byose nta handi bijyana ubizanye keretse mu buyobe. Ndetse kandi ubuyobe nabwo nta handi bujyana ubuzanye keretse mu muriro. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko aturinde umuriro utazima, kubera yuko ntabwo imibiri yacu yabasha kuyihanganira. Mana nyagasani, turakwinginga tugusaba ko waduha ubumenyi budufitiye akamaro, katwongerera n'ubumenyi, kadutunganyiriza ibyacu. Tugusaba kutadutererana ya Allah, niyo byaba ari bingana nko guhumbya no guhumbura. Mana nyagasani, turagusaba ko watugirira impuhwe n'imbabazi, ugirira impuhwe n'imbabazi zawe shekhe wacu watwigishije kino gitabo, ndetse n'abamwigishije bose kuzamura kugeza ku wanyuma, ndetse n'abayisilamu muri rusange ya Allah. Tugusaba ko wabagirira impuhwe n'imbabazi, ukababarira ibyaha byabo bya buri munsi. Turacyari mu somo rigendanye n'ibisibo bya sunna. Twagiye turebera hamwe bimwe mu bisibo bya sunna, nko gusiba iminsi myinshi mu kwezi kwa Rajab, iminsi ushoboye, no gusiba iminsi myinshi mu kwezi kwa Shaban. Twarebeye hamwe gusiba umunsi wa Ashura n'ibigendanye nawo. Twarebeye hamwe bimwe mu bikorwa byiza umuyisilamu yakora mu minsi cumi ya mbere ya Dhulhajj cyangwa se Dhulhijja. Twarebeye hamwe ku bigendanye n'ibisibo bitemewe, nko gufunga ubuzima bwose buri munsi usiba ko bitemewe, intumwa y'Imana yanabibujije. Tunabona ko igisibo cyiza mu bisibo byose bya sunna ni ugufunga umunsi ukarya uwundi, aribyo byitwa Siyamu Dawudi. Igisibo kizwi ko cyari igisibo cy'intumwa Dawudi alayhi salatu wa azka salam. Wakadhalik, twarebeye hamwe ko igisibo cyiza itlaqan cyangwa se mu bisibo byose Imana yadushyiriyeho ni igisibo cya Ramadan, ko nicyo cyitegeko. Ibindi bya sunna byose bikiri hasi. Iyo tuvuze igisibo cyiza kuruta ibindi tukavuga Siyamu Dawudi, tuba tuvuga mu bisibo bya sunna. Naho noneho muri rusange ibisibo by'itegeko n'ibya sunna tubishyize hamwe, icyiza ni Ramadan. Kubera haditha y'intumwa y'Imana yivugira ati, Allah aravuga ati, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Ati, ndetse umugaragu wanjye ntago yakora cyangwa se yanyiyegereza kuruta uko yakora igikorwa namutegetse. Ni ukuvuga ngo ntago umugaragu yakora igikorwa gituma yegera ku Mana cyane nko gukora igikorwa Allah yamutegetse. Icyo ni cyo cya mbere gituma Imana igushyira hafi yayo cyane. Mbere yo gukora za sunna, mbere yo gukora iby'imigereka, kwanza icy'Imana yagutegetse nicyo gisabwa. Tayib, uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibyiza byo gufunga ku wa mbere no ku wa kane, ndetse n'iyo sunna aho iva mu Buyisilamu. Mbere y'uko nyivuga, hari qissa shekhe wacu ari kutwigisha kino gitabo Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid. Ubundi iki gitabo ni icya Ibnul Mundhiri rahimahullah. Ariko njyewe uri kuvuga aka kanya wakinyigishije ni Sheikh Abdul Razzaq Al Badri, umwana wa Abdul Muhsin Al Abbad. Bombi Allah bari abarinde kandi abishimire, kuko baracyari bazima. Yaba ari papa we ni umusaza cyane, imyaka irenga 90, yaba ari n'umuhungu we uri mu myaka yinjiye muri 60 ubu,
ariko ni umumenyi ukomeye cyane. Mu bitabo yanyigishije harimo rero kino gitabo ndi kubigisha cyitwa Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid, kikaba ari igitabo gikubiyemo fadail, ibyiza by'ukoze kino gikorwa, ibyiza by'ukoze iki, ibyiza by'ukoze iki. Ahangaha hari qissa sheikh yaduhaye kutwigisha rino somo, aratubwira ku muhungu waje namubaza, umwana w'umusore w'imyaka 20, arambwiye ati se sheikh, ko ngiwe nkunda gufunga umunsi umwe nkaryo undi, no kuvuga ngo siyamu Dawudi, ko ariyo mu buzima bwanjye bwose nahisemo ko nsiba ya sunna yo gufunga umunsi ukaryo undi ukurikiye, ukurikira ugafunga ukaryo undi, no kuvuga ngo umwaka niba ugizwe n'iminsi 360 ugafunga kimwe cya kabiri cyawo, ni igisibo kitoroshye abayisilamu. Aramubaza ati sheikh, ko ngiye mfunga umunsi nkaryo undi, kandi ukaba aratwigishe ko Ashura ari byiza ko umuntu anasiba umunsi wawubanjirije. Ashura twabonye ko ari tariki 10 z'ukwezi kwa Muharram. Ati kandi ko batwigishije ko muri sunna ari byiza kunyuranya n'abayahudi twe tukanafunga na tariki 9 tukayifunga ari 2. Atubwo nzabigira nte ko namenyereye gufunga umunsi nkaryo undi. Sheikh aratubwira, Sheikh Abdul Razzaq hafizahu Allah aratubwira ati uyu musore akimara kumbaza ikibazo ntago nahise nsobanukirwa ibyo aribyo, ntago nahise nsobanukirwa ibyo aribyo, ahubwo nge namusubije mubwira nti na'am fihi mukhalafatu lil yahud, iyo usibye umunsi wabanjirije wa Ashura ari wo munsi wa 9 mu kwezi kwa Muharram, ugasiba n'umunsi wa Ashura ari wo wa 10, ubunyuranyije n'abayahudi kuko basiba wa 10 wa nyine. Urumva ko we yamusubije atabanje kumva icyo avuga. Kumva uyu musore icyo ashaka kumubwira ati se sheikh, nge ko muri kamere yanjye mfunga umunsi nkaryo undi, ubwo ni nyifunga ari ibiri ikurikiranyije ko nzabanyuranyije na sunna yanjye. Sheikh aratubwira ati yakuyemo isomo rikomeye, ko hari bamwe mu bantu b'abasore, nubwo tubona abasore hari abajya mu bwangizi, birirwa mu byaha, bibera mu busambanyi, bibera mu nzoga, bibera mu rumogi, bibera mu bintu biteye ubwoba gusa, hatari ko hari n'abandi bana b'abasore bakora ibadu udashobora gutekereza. Iyo ni ibadu ikomeye, kwiyemeza gusiba ubuzima bwawe bwose umunsi ukaryo undi, umunsi ukaryo undi. Sheikh akimara gusobanukirwa ikibazo cy'uyu musore ngo yarikanze cyane, wallahi aravuga ati ba'd nas, bamwe mu bantu bahisha ibikorwa byiza bakora kugeza ubwo udashobora no gutekereza ko yabikora. Aratubwira ati arebye no musore ntago yabonaga ko yashobora kuba ari umusore wakora iltizam, wakora isunna kayigumaha kayigumaha kayizirikaho. Bayisilamu rero nange somo nkuramo niki, mu bantu abantu koko dukora ubwangizi ariko si bose, hari bamwe mu bantu bafite ibikorwa byiza bakora udashobora no kuba watekereza ko babifite. Niyo mpamvu atari byo rero gusuzugura abantu bose no gushyira mu gatebo kamwe, oya, ahubwo hari bamwe mu bantu beza bahisha n'ibikorwa byiza bakora wowe udashaka kuba wabimenya. Mallahu bihi alim, Allah wenyine ari wubizi. Reka rero nyarukiye mu somo narimbanje gutwara ino minota yanyu, mumbabarire ndabona nkoresheje iminota ya mbere y'isomo, imisomo iminota hafi 8 yose ndi kuvuga iyi qissa. Almuhim, mu minota isigaye itarenga iminota yindi igera ku 7, reka nyigisha muri ino somo rigendanye no gufunga no kwa mbere no kwa kane. Muri hadithi ya Abu Qatada twize inuma y'Imana sallallahu alayhi wa sallam, ni hadithi bamenye bita ngo ni min ajma'i al-ahadith fi siyam an-nawafil, fi siyam an-nawafil, ni zimwe muri hadithi zikubiyemo ibigendanye n'ibisibo bya sunna byinshi byavuzwemo, no kuvuga ngo ibisibo byinshi bya sunna dufite mu Bisilamu byaje muri iyi hadithi. Muri byo hajemo siyam Dawud twarayize, muri byo hajemo gufunga kwa mbere ari nabyo tugiye kuvuga. Uyu mugabo aravuga ngo wasuila an siyami yawmi al-ithnain, intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam banamubajije gufunga kwa mbere, bamubajije gufunga kwa mbere, ese ya Rasulullah iyo munasibye kwa mbere nicyabona, faqala, cyangwa se harimo ubuhe bugenge kuwusiba kuki ufunga kwa mbere, kuko bajyaga babona mtume sallallahu alayhi wa sallam afunga kwa mbere. فقال ان ويمان صلى الله عليه وسلم رسول زنغو ذاك يوم ولدت فيه ونو موسى نفوكيه ونو موسى نفوكيه ويوم بعثت نينو موسى نوهرجوي نفوكيه نوهرجوي كبان يا ايها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمن تستكثر ولربك فاصبر ازني ايا زامبري زامانو تزيبجي رمتمينو جاكو كورا دعوه wendi izi nizo aya za abamenyi bazita ngo ni ayatul ba'th, ni aya zaje zibwira mtume ngo ngaho genda wigisha abantu, ntabwo arizo za mbere zamanutse. Za mbere zamanutse ni iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min 'alaqin
اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم إذا نزو أي شان زامبر زمان إطلاقا مدير سانج نهو زيري أتوفزي زايا أيها المدثر زوني زمان زامبر زمو بجينا بكورة دعوة أبان هو قمت بيتان لكاني وبيوني قول الجمهور نيوم فوق ما منجمينشن زاني harimo nabavuga ko zira za ya ayyuhal mudaththir arizo za mbere ariko icyo kuri gifite imbaraga nuko iza mbere ni iqra bismi rabbika allazi khalaq kugeza kuri aya gatanu muri iyo sura naho ya ayyuhal mudaththir niyo sura ya mbere muri Qur'an yamanutse ari yose kuko yo yaje yose cyarimo yaje ibwira mutume ngo genda ukore dawa tayib intumwa y'Imana yatubwira ngo uwo munsi uko wa mbere impamvu mubona ngo siba iri kubwira abasohaba natwe tubwira muri rusange ati nuko ari uwo munsi navukiyeho ni nawo munsi noherejweho kugira ngo nze kwigisha abantu ni nawo munsi wa unzila alayya fi ni nawo munsi namanuriwe aya zivuye kuri Allah nuko bangwa Imana yarampishuriye kuri uwo munsi hari ku munsi wo kwa mbere yoro ni hikma ko intumwa y'Imana umunsi yavukiyeho yarawufungaga hadha alhadith yatadamman at-tahdhir مما يسمى ببدعة المولد. إيه حديث مبجكوية مريو سانجي هاريمو كويها نانجيري زبامي مبانو وكوري كيو بيتا بدعة المولد. إيه بانو وبانو بازاني وكو كوي زيهريزا احتفال بعيد مولد النبي صلى الله عليه وسلم. كوي زيهريزا موسي نوما محمد يفوكيهو. إيه بازو كيكا بازو جيت. نيبي نوما محمد صلى الله عليه وسلم. وموسي يفوكيهو. يجاقا وسيبا. يجاقا أوسيبا. إيه ني كامبر. يعني اليوم الذي ولد فيه كان يصومه ومنسي نمو يفو كيهو يجاقا أو سيبا إسي إكبازو كيكافوكا جيتي هل يمكن برا شووكا كوا أفنغاري كولا يدي نفانغو أبا كورا مولد وابا ويتانغوني عيدو نمسي ويلا يدي كومي منسي مكورو إسي وابنغاو ونياهو مو إسلام ومونا فنغاري كولا يدي إنما إمانا يو ومنسي يفو كيهو يراو فنغاك abawita rero ngo ni laidi bakawizihirizaho bagakora ibiki bagateka bagakora ibiki ikibazo kirabaza giti mwabonye aho habibirora ariko mwabonye aho umuntu afunga ariko laidi mtume we yarawufungaga bisobanuye ngo nta laidi y'umunsi umuntu yavukiye ibaho mu Islam bisobanuye ngo abantu bose bitirira mtume ngo bari kwizihiriza umunsi yavukiyeho barabubeshyira wubwe umunsi yavukiyeho yarafungaga sasa wowe ukaza none ukavuga ngo we umunsi yavukiyeho ngo ugiye kuzajya ukora ibirori ubikora he ahubwo sunna nziza no kwigana mtume nuko umunsi yavukiyeho twe tuwufunga ariko kuwa mbere ikindi abantu bakora maulid bayikora inshuro imwe mu mwaka twebwe tukabaza duti ese urwo rukundo ukundi intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umukunda rimwe gusa mu mwaka n'urukundo nyabake mu gihe abemera mana bamukunda nyabyo wa munsi yavukiyeho bawufunga buri cyumweru kigaragaza urukundo nyarwo apana gufata umunsi umwe gusa muri rabiul awal tariki 12 ugasanga abantu bakoze ibirori ibyo birori ma anzala Allahu biha min sultan byavuye he kumana ntaho ibirori byo gukunda mutume rimwe mu mwaka bibahe intwe y'Imana urukundo rwe rugaragarira mu bikorwa bya buri munsi uburyo ubaho uburyo ubana n'abantu uburyo nawe ubwawe ubaho uburyo wumvira Imana uburyo wumvira intumwa sonaze urwo niko urukundo nyarwo ikindi tariki mutume yavukiye abamenyi bose bayitandukanyeho ntago bigize bayumvikana ngo ni 12 z'ukwa gatatu cyangwa se guzarabiul awal ariko abamenyi bose bemeranyije ku itariki yapfiriyeho ari tariki 12 z'ukwa gatatu bisobanuye ngo niba itariki yavukiyeho barayitandukanyeho bakumvikana ku itariki yapfiriyeho ko ari 12 z'ukwa gatatu abantu bose bizihiriza tariki 12 zarabiul awal baba bari kwizihiriza gupfa ku intumwa y'Imana ntabwo ari ukuvuka kwe ibi byose abantu bagomba kubisobanukirwa izisho buhati Baisilamu rero munsi intumwa y'Imana yavukiyeho yajyaga gusiba ni nayo sunna dufunga ku wa mbere kuki dufunga ku wa mbere nuko ari umunsi intumwa yavukiyeho nawe yajyaga gusiba natwe ni sunna kusiba kuki dufunga ku wa kane mu yindi hadith iri muri al-musnad ya imamu Ahmad ndetse na muri shu'ab al-iman ya al-Bayhaqi agaragaza ko ku wa kane ni umunsi byiza mugaraga akora mu cyumweru byose Imana abamalika babizamura bityo rero nta cyiza nkuko ibi byiza byawe wakoze mu cyumweru cyose bizamurwa wagize gute wasibye fayawmu al-ithnain yawmu alladhi wulida fihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam munsi wo kwambere uno munsi mwa imana avukiyeho yajyaga usiba ni nayo sunna nziza kusiba naho ibyo kwizihiriza no kuzana ibihimbano ngo uri kwizihiriza ivuka ry'intumwa uburi kuzana ibihimbano we atakoze n'abasohaba be batakoze byazanywe n'abashiya mu kinyejana cya gatandatu tsaba Allah ko yaturokora kandi aduye gushika makuri sunna z'intumwa ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam
طيب ubwo inshallah isomo ry'ubutaha tuzakurikizaho ni isomo rigendanye n'icyo bita siyamu thalathati ayamin min kulli shahr, gusiba iminsi itatu muri buri kwezi, gusiba iminsi itatu muri buri kwezi ariyo izwi nka ayamul bid, iminsi ya beza. Iryo somo tuzakurikizaho inshallah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صلِّ وسلِّم على نبينا محمد.